Kwibaza hagati yanjye nawe indyarya iyo ariyo, umarana nanjye umwaka wose, uza nkaguhemba amafaranga atari makeya, unsekera kandi utankunda mu mutima wawe, urukumva? Ndavuga nti ndibaza nimba kuba indyarya ari ukuba nafunze mufite ikibazo nk'abana, nkakemura mu buryo kugira ngo mutazongera kugirana ikibazo. Ubwo ndi kwibaza hagati yanjye nawe indyarya iyo ariyo, waramaze umwaka uza ukansekera, tukaganira, kandi mu mutima wawe unyanga bigeze hariya. Ibyo bivaho. Turi mu bukwe bwa Nana, hariya ntabwo ari ahantu ho gukinira comedy, bro, mbigusubiriremo, sibyo? Buriya nakinaga comedy se? Witonde, hariya ntabwo ari ahantu ho gukinira comedy. Twaricaye, nta jambo bari baguteguriye, ibyo simbizi impamvu batari babiguteguriye. Ngiye kubona mbona Soti yashyizeho kamera, aratangira ngo namitsutse umuha ijambo. Ndamenya ni we, ni mukuru, arisabira ijambo, uri kujya kumushuta yabikubwiye. Kumbi wowe waramaze kuvugana na Soti, umubwira ngo aze kugusheta ngo uvuge ijambo. Soti arambwira ariko ngo yabimbwiye, ngo yabwiye ngo ngiye kumusaba, ngo reka abyisabire, nawe ni mukuru. Njyewe mbifata mu buryo bwumva turi mu bukwe bw'abandi, njya kumva mbona abantu bashyizeho kamera nyine, kuko ndabazi ko muziranye. Ubwo na Mitsutsu nawe tumureke akavuyo, ni mukuru, arisabira ijambo, uri kumva? Bitaninga ubu noneho wumve ukuntu, si ukuntu nabivuga. Ngiye kubona mbona aho kugira ngo uze unanyegere umbaze ati: "Se daddy, byagenze bite ko byari bimeze kuriya?" Uhita wigenda witereka imbere ya kamera, ziriya views zirimo amafaranga ku buryo wakwiteranya nanjye. Ibyo mbirengaho, message ndazifite. Ndavuga ni okay, umwana ashobora kuba yarababaye kuko namutandukanyije n'undi, ariko nta kundi kuntu ari kubikemura. Kirara we, reka nongere muhamagare, numvaga tutari kumvikana. Ubu mwese. Yego. Hanyuma nari ndi kukubaza si wasoje, nanjye ngira icyo mvuga. Reka nsoze kuvuga ati wambabaje mu buzima bwanjye. Sha mwana, uzababara. Umva nkubwire, inshuti yanjye. Banza umutege amatwi. Tonde mbanze, ntabwo inshuti yawe nyamba n'inshuti yawe we, mbanze mbikubwira. Ubwa mbere ngiye numvise umuntu ambabaza kugira ngo utabane imbabazi wowe, urukundo. Utamena telefone. Ndakwandikira wese, mwana wanjye, nimba narakubabaje, it's okay, umbabaje. Message ndazifite, ngusaba imbabazi, ngusaba imbabazi, nca bugufi, ndavuga ati ndasi twubahane, nimba utaha agaciro ibyiza nakugejejeho, sibyo? Wifata akantu gato ubona ubundi akariye ngo wirengagize ibyiza nakugejejeho cyangwa ibyiza twageranyeho, kuko nakubwiye muri message, uyisomereshe aho ngaho nimba munari kumwe. Ndabiguza nawe umbabarire, nta hantu uzongera guhura no kukubabaza kwanjye, nanjye nta hantu uzongera guhura no kukubabaza kwawe. Genda wibereho, kuko wavuze ngo nta tukumariye. Genda wibereho, ugere icyuma, natwe dusigaye twimereye neza, ntizongera guhura nawe nkubabaza kandi nawe umbabaza. Ibyo birengaho, ugiye kubona umuntu kuza ikindi kiganiro cya kabiri no gusabye imbabazi nyinshi. Ni ikihe kintu kirenga nyuma yo gusaba umuntu imbabazi? Nimba ari ikintu cya mbere kigora, ni uguca bugufi ugasaba umuntu imbabazi, noneho uri nabizi ko nta n'ikosa ufite. Uca bugufi, ndavuga ni njyewe ushaka kubona ne man, kuko wowe niba ufite ikibazo nawe Ihangane. wazanamo. Mwana, ihangane. Itonde, n'abandi bakinnyi bose bazanamo nabo ngo wita indyarya, bitabareba. Ndavuga ati rero kugira ngo mbe victime y'abakinnyi banjye batabigendera muca bugufi musaba imbabazi, ubirengaho bwa kabiri ukora ikindi kiganiro. Nawe nakubwiye ngo nimba bazi ibyo biganiro uri gukora biratuma ubaho, ubikore, ariko nimba uzi ko nta maramuko arimo, uri kwitiranya nanjye ku gusa muri nawe uri kwandika message zirahari. Yo. Bityo nongere mbigusabira imbabazi na kitabyumva. Nimba ntaho nakubangamiye, umbabarire, ariko ugende ukore ibyawe, natwe dukore ibyacu. Nta hantu tuzongera guhurira nawe ngo tukubabaze. Ko tuzahura? Byarya, nta kibazo. Ko tuzahura? Izina ry'Imana, nimba wowe nakongera guhura nawe Tuzahura. nawe umwaka wose. Wibike iteka, tuzahura ahubwo. Nawe umwaka wose, itonde. Ibaze kuba cita, ibaze kuba n'umuntu umwaka wose akwanga, Agufiteho ikibazo ntabikubwire. Ukamuhemba buri kwezi, wowe ugashira igihe haterana, kumva umuntu akwanga kugeza aho ngaho, nagirwa n'ikibonye kugaruka none ejo utazapfa nanjye mwemeye n'urugero runaka, ukongera ukapikamo ukazaza kunsebya kuri bivereho, nanjye nibereho nabwo. Kandi nimba wumva nyine kunsebya biri kugutunga, ugenda ubikora ibyanyu. Ubwo ngira icyo mvuga se? Ese Mitsutsu, urumva mu buryo bw'amahoro bidasobanutse? Birasobanutse, nanjye reka ngira icyo mvuga. Daddy, biriya bintu byose byaturutse uburyo wenda kuko nk'uko ubivuze nta jambo nari nasabiwe. Ntabyo wari wasabye ahubwo. Ntabwo bagusutse so. Ntabyo nari nasabiwe. Umva, buretse. Soti se wa Ntuze kunca mu ijambo. Umva se Daddy, umva se, kugira ngo twumvikane biraza gusaba ko urumva ikiganiro gikurikiranwe n'abantu benshi, birasaba kugira discipline nawe. Yego. Abantu ubwabo cyangwa se abafana. Nibo bavugaga ngo na Nta Mitsutsu. mufana, ni Soti. Ni Soti wisa. None se abantu twari twicaranye, abantu se twari twicaranye? Icyo kiganiro kirauploadinze. Kirahari, kirahari, kirahari. Nuko rero Rero- abafana bahita ari Soti wakosoza. Na Soti. Niza telefone mwunganire Kira. Uretse Niza ntabyo mwunganire. kumurika mani isoze kuvuga. Tunashira akakamera ngo agufate utwikire mu bintu by'abandi. Ahita yibisha ngo none ijambo ndamubwira ngo bitu wamusake ijambo uramutura ijambo. Reka dufate karisoti, nta ribi, reka dufate karisoti, nta kibazo. Yarabyitoreye mu kiganiro cyo nawe. None se ko biri buze gusaba ko uza kugabanya amajwi kugira ngo nanjye mbone uko mvuga, mbone uko nsobanura? Bamaze mubwire, ndi indyarya, ntacyo nakumariye, mbese ntacyo ndicyo mu buzima bwawe. Please, nagusabye imbabazi niba utananamba. Ndi kwibaza hagati yanjye nawe indyarya.